icyambere abantu hari harimo abakomando hari harimo abajepe hari harimo abayetona hari harimo amajoro hari harimo abakomeye Yesaya yabatujyaga byakunda ntabwo wayobora igihugu n'ibiki uri umusafiri cyo ni icyambere ntabwo wayobora igihugu utari umusirikare hanyuma nazaga abantu bagusize niho datageze gute niho datageze gutabarira Yesu nashimwe cyane agaciro wataye agaciro abantu bagutaye mbese data aje kugusubiza agaciro kawe niba narabyizeye ngo haleluya ngira mugeze ku telefone rapide hanyuma mutangaza mu butabazi bwihuse Yesu nashimwe cyane
Haleluya. Wenda birashoboka ko ari uri murabyumva Yesu nashimwe cyane ariko nimba koko n'ubuzima bwa Yesu arahabaye ukabona arahabaye Yesu nashimwe cyane kandi amen ukabona Yesu arakurengeye bari baraye kuza kuva ku iseta ukabona Yesu arakurengeye bari baraye kutazi ukabona urize ukabona Yesu arakurengeye bari baraye kuza kuva ku iseta ukabukiro nimba nabo reka dutara mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Data Yesu abatane haba. Oya data yarabaye cyangwa yabaye. Yesu yarabaye cyangwa yabaye. Nimara kudutara. Yesu nashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah muzina kwesa tu. Ndetse n'eta cyane zajya mu Yesu. Zatuma Yesu kaguze gute ko yabaye. Yesu nashimwe. Dushije ko uyu munsi akamubwi nakasuana Yesu. Yesu nashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Ni Yesu wenyine. Yesu nashimwe. Reka tumuzabe tuwe. Hanyuma ntabwo ari gutinda. Turasomesha abanyamana muri Samweli ibice byaho 16 hasigaye dusome umurongo wa 10 tugere kwa 13. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma Dawidi nsanga abasirayeli n'ijambo maze kubisoma reka dusome izina rya Yesu. Samweli abaza Yesaya ati abana bawe bose nabo aramusubiza ati asigaye umuhererezi ariko aragiye intama. Samweli abwira Yesaya ati mutumira muzane kuko tutari bujye kurya ataraza. Nuko aramutumira amujyana mu nzu yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi n'igikundi. Uwiteka aravuga ati haguruka umusika w'amavuta niwe uwo. Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akajya aza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubirira amatuge ngo amen. Hanyuma ndagusaba kuvuga ibya yawe nurangiza undebe. Yesu nashimwe cyane. Mukene Yesu yakoze yambaye isoni. Haleluya. Asinyagira isoni magazi imbere y'abantu ntugirwa ngo niba muri kwita hasi wowe kumbe Yesu nashimwe cyane. Hanyuma ujye ku ijambo ry'Imana datamaye nindagiza niyigire gute niyicari. Yesu nashimwe cyane. Ariko babarira ubwire mugenzi wawe wicanye aho ngaho ngaho abantu bari baragusize data yagize gute ntihakwibukiye. Yesu nashimwe cyane. Munyeganyezi mubwire gute gata abantu bari baragusize data yagize gute data ntihakwibukiye. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma abashaka kuba ku ngaruka zigira kuri eshatu. Haleluya. Tubona nazo iyo abantu badusize kandi se inshuti zadusize kandi se abacuti igihe twagize gute iyo badusize. Yesu nashimwe cyane. Icyambere hari ibyiza utabona. Ikindi cya kabiri hari umugisha utabona. Ikindi cya gatatu hari ubwo utagira gute utageraho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kandi amena hano dusomye ijambo ry'Imana ritubwiye ku mugaragu w'Imana Samweli ndetse n'umugaragu w'Imana Dawidi. Yesu nashimwe cyane. Kandi haleluya. Iki gihe Samweli yari ari ku musozi witwa Irama arimo arasenga Imana. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma umwuka w'Imana amanuka kuri Samweli uramutumana kano kanya manuka ujye kwa Yesaya. Yesu nashimwe cyane. Kwa Yesaya azavuka umwami ndimo ndashakamo umwami uzayobora iki uzayobora Abisirayeli. Yesu nashimwe cyane. Kandi Samweli yumva umwuka w'Imana aramanuka aza kwa Yesaya gato yagera aramwakira bamaze kumwakira. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kandi amena nabo bamwakira abwira Yesaya ati umwami Imana anyangaha icyambere mu rugo rwanyu hari igikomangoma hari umwami Imana ishakamo. Yesu nashimwe cyane. Maze Yesaya yejyanye mu rugo bose. Haleluya. Kandi byose agira gute arabasana. Niko ijambo ry'Imana ryagize gute ryawe ufashishwe kabisa. Amen. Haleluya. Haleluya. Ariko baracyari gutangaza. Baracyari. Noneho ngo baragenda barareba ngo hari ibisore birebire by'ibigango. Icyambere abantu hari harimo abakomando hari harimo abajepe hari harimo abayetona hari
Yesu nashimwe ngo bose barangije umwami agasagara toya ntabwo biraba Yesu nashimwe haleluya kandi haleluya kandi haleluya kandi haleluya kandi haleluya Samueli abaza Yesaya ati mbese mu bana bawe bose n'abanga barigano dusomye Yesu nashimwe aragira ati cyakoza hari akana kamatagareze kibe inyuma y'iyo kibe mu nama kasikaje mu mateka ntakiza cyamujyaho ntabyiza yabona mbese kije mu ntabwo yarebo atambuka urundi cyane yaravuye mu ishyamba yari yambaye ibote byamugirira neza yeba uko abashuku n'abameze nigenda bisana mbese no pomo ariko akamubwira nubwo abanakoramo ishusho isa nabi yatagiye kutwikura haleluya nubwo abantu bakwitegereje bakabona nta kiza cyakugeraho datari byagakinguye Yesu nashimwe cyane ngo Dawidi agiruka mu marembo ubikina ko n'Imana yawe Yesu nashimwe cyane yagiruka mu marembo ngo Samweli yari yicaye yatangiye kuzuza umwuka w'Imana atangira kuzuza Imana gihembe yari afite riratangira kuzura amavuta aratangira arabira amavuta atangira arazamuka haleluya haleluya Yesu nashimwe cyane amavuta atangira aratukuta amen haleluya haleluya kandi haleluya amavuta atangira aratukuta amavuta atangira arabira amavuta atangira arazamuka Yesaya hari yicaye bose bayirwiraye bose baratanga reka mubwire hari amajya gutangazwa n'imirimo Imana ikoze ku buzima bwawe hari amajya gutangazwa n'imirimo Imana ikoze Yesu nashimwe ngo bose bagitangara haleluya ngo Samweli ahaguruka ku kanya ijwi ry'Imana rivuga ati noneho wari waratangirwa yose wo gusa uwo nguwo barabwira mugenzi wawe ngo ni wowe uwo nguwo amen onde umwe ngo ntabwo ngiye kuregerwa ni wowe ariko mujya banurira Yesu nashimwe cyane onde umwe ngo ntabwo ngiye gutabarwa ni wowe Yesu nashimwe cyane onde umwe ngo ntabwo Imana yize ni wowe haleluya kandi haleluya kandi haleluya kandi haleluya Yesu nashimwe cyane noneho bakomana n'abajepe n'abayetona amajoro n'abandi bose mbese bicaye hariya bose bahita bamwara kugira ngo ugeze ahantu bagiye kumwara Yesu nashimwe cyane bose bagira gute bahita bamwara haleluya kandi haleluya kandi haleluya kandi haleluya uwari wataye agaciro uwari bari mu ijambo Yesu nashimwe cyane ako kanya ahabwa ijambo ongera mwamugeza ngo umwanya Imana iguhaye ijambo Yesu nashimwe cyane ongera ngo Imana iguhaye agaciro kari karatakaye agaciro kari karabuze data ongera aguhaye amen haleluya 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 ariko data dusha kakabitu oya data atagaciro cyanagatanga niba nabyize batere haleluya amen wana byaragiye aho ngaho gakukanya umwuka w'Imana atanga pesa kuri Dawidi cyane Yesu nashimwe cyane imbaraga z'umwuka we zatanga pesa kuri Dawidi cyane ugiye mugenzi wawe kandi ndakubaza ikintu cyose kandi ndakubagutumva Imana kandi ndakubagutuza umwuka we muri iterane uhereye musano imbaraga z'umwuka we zigeze ku buzima bwawe baramubwira ngo cyangwa mu mwuka imbaraga z'umwuka we zigeze ku buzima bwawe amen agaciro reka mubwire nubwo abantu babonye ko nta gaciro ku buzima bwawe ariko datarakira Imana rero Yesu nashimwe cyane nubwo abantu bagutaye abantu barakwibagirwa abantu barakwirengagiza abantu bese agaciro kawe barakibagirwa ariko data Imana bararema data Imana barakora data Imana yegeranya data haleluya Yesu nashimwe cyane hari agaciro kawe hari ubuzima bwawe hari imibereho yawe hari amahoro yawe hari abana bawe hari imbaraga zawe hari amafaranga yawe niba nabyize ngo batere amen
yasoje yo gusenga Imana. Haleluya, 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 haleluya. N'umuganiriza ngo data Imana gutumye. Haleluya. Yesu nashimita Imana mweze kandi mubereze. Oya data amweze kandi mubereze. Niba nagize hotel haleluya. Amen. Haleluya. Ngira mugeze intervention rapide. Hanyuma mutangaza mu butabazi bwihuse. Yesu nashimita. Haleluya. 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 Mujye Imana ni ubutabazi bwose ku buzima bwawe. Yesu Imana. Yesu nashimita. Haleluya. Nubwo agaciro kawe kabuze ariko twageze imbere y'Imana. Data ajya tugirira neza, data ajya dutabara, data ajya turengera, data ajya akora ibikomeye, data ajya abana natwe, ajya atanga andi mahirwe, ajya atanga ubundi buzima. Yesu akatugirira neza. Tugiye gusenga Imana. Yesu nashimye cyane. Haguruka ku maguru yawe, uhaguruke wizeye, uvuga ati data ni njyewe Samweli ni njyewe wamutumyeho, waramutumye kuri njyewe kugira ngo ugire neza, kugira ngo amahirwe yanjye, kugira ngo mbone agaciro kawe, kugira ngo mbone imbaraga zawe, kugira ngo mbone ubuzima bwawe, kugira ngo mbone imibereho yawe. Yesu nashimwe cyane. Abavuze ko utazabya, Samweli abavuze ko uzabya, abavuze ko utazabaho, Samweli abavuze ko uzabaho, abavuze ko nta kizaba ku buzima bwawe, data abavuze ngo uhereye umusaruro, data ari kinaremye. Reka twinginge umushumba azamura isengesho abwira data ati data turagushimiye ko ari tukoze, turagushimiye ko ari turemye, tugushimiye ko tubarije ubutabazi, tugushimiye ko dutabaye. Imana yaje neza umugisha. Amen. Sanzwe uwiteka yo kubakomeza Mana biringa Mana data uri Mana tabana abantu uri Mana tarabo tuvuka uri Mana tarabo ihagararo uri Mana biringa Mana data uri Mana tarabo isura uri Mana tarabo uranga yebara muri wese Mana data gisibire kwita umugisha kandi musakure ku bw'izina rikomeye. Murakoze kurukoze n'Imana kandi natwe byose mu izina rya Yesu Kristo Nazareti.